Tuhuje mwese abakurikiranye Kwizera Yesu TV, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Ni muri wa mwanya w'ijambo ry'Imana, kandi Imana nibaho umugisha kubwo gukomeza gukurikirana ijambo ry'Imana. Mwebwe bari mu gihugu cy'u Rwanda, abari mu ntara zitandukanye, ndetse n'abari mu bihugu bitandukanye, mukurikiranye Kwizera Yesu TV. Nkuko tumaze iminsi tubagezaho ijambo ry'Imana ritandukanye, n'ubundi tugarutse mu ijambo ry'Imana. Nizere ko muguwe neza, nizere ko Umwami Imana abarinze, kandi nizere ko ijisho ry'Uwiteka rikomeje kubana namwe. Abari mu makuba nimukomere, Imana iri ku ngoma kandi yaratsinze, mukomeze mwihangane. Tugiye kureba ijambo ry'Imana muri Yobu ibice 42, umurongo waho wa 10. Yobu agisabira bagenzi be, Uwiteka ahera ko aramwunamura, amukiza ibyago bye, amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri. Imana ishimwe. Ni iri jambo nshaka ko tuganira. Ndashaka kukubwira ngo Imana ikunamure. Imana ikunamure niyo ntego y'ijambo nshaka ko tuganira muri aka kanya. Tugeze mu gihe abantu bose bagenda, abantu benshi bagenda bacika intege, ibyiringiro bigakama, kwizera kugakendera. Mbese abantu bazi yuko Satani ari uri mu kazi wenyine, bazi ko Imana itari mu kazi. Ariko nashakaga ko batangariza muri uyu mwanya, mbabwira yuko Imana nayo iri mu kazi. Ntabwo kuboko k'Uwiteka kwaheze ngo ananirwe gukora, ugutwi kwe ntabwo kwapfuye ngo ananirwe kumva. Imana yakoraga kuva na kera. Ndashaka kubabwira ngo na n'iyi saha Imana iracyakora. Kandi nk'uko mujya mumenya kureberera abana banyu mwabyaye, mukamenya ibibakwiriye mu gihe cyabo, hanyuma mukabagabira, ni nako Uwiteka atajya arebera twebwe. Nagira ngo mbabwire ngo Imana irabakunda kandi batekerezaho, ambaza n'intego y'ijambo yo kubabwira ngo Imana nikunamure. Uyu mugabo witwa Yobu ndamukunda kandi nkunda kumutangaho ingero cyane. Ni umugabo wahuye n'amateka akomeye kandi ayo mateka azamutunguye. Aba mu gihe cya Yobu hari ibintu bari biringiye, ndetse hari ibintu bari bizeye. Bari bizeye yuko Imana idashobora gukoza isoni wayiringiye, ndetse bari bazi neza ko Imana itajya ihemukira uwayikoreye. Bari bazi ko abantu bahura n'akaga n'amakuba, ndetse bagahura n'ibibazo nk'ibyo Yobu yahuye nabyo, ari ba bantu babaga barahemukiye Imana bakayitwaraho nabi, hanyuma ikabahana. Muri icyo gihe cyabo niko byari bimeze. Ariko batungurwa no kubona umukozi w'Imana nka Yobu ahura n'akaga kangana kuriya ko gupfusha abana 10 icyarimwe, ndetse no kubura ibyo yari atunze, agahura n'uburwayi bw'umubiri bw'uruhu. Babona Yobu yakoze amakosa, kuko niko byari bimeze. Ariko nagira ngo mbabwire ngo uko Imana ikora hariya ntago ari ko ikora hariya. Imana ihinduranya uburyo bwayo mu gukorana n'abantu bayo. Ni nayo mpamvu abantu ntimukajya mucumuzwa n'abandi, mujye mureka abantu b'Imana, kuko nta wamenya. Imana iturengere. Yobu rero yahuye n'akaga kamutunguye, ahura n'ibibazo bikomeye cyane ariko. Hanyuma aya magambo tumaze gusoma, Yobu nubwo yahuye n'akaga n'amakuba, Birudadi na Zofari bakamwitwaraho nabi, bakamugira umunyabyaha kuko ibyo bari babonye byari bitunguranye. Ariko igihe cyarageze, Yobu Uwiteka aramwunamura. Kubwo amarira Yobu yarize, Imana ngo yarongeye imuha abahungu n'abakobwa, Imana yarongeye imuha ubutunzi bukubye ubwo yari afite, ngo Imana irongera imuha n'imyaka yo kubirya. Aka kanya narinje kukubwira ngo Imana nikunamure mu izina rya Yesu. Buri wese agira ibintu bimwunamisha. Hari ibintu ubamo bikakubuza kugenda wemye kandi utarabyikururiye. Hari igihe umuntu ahura n'uburwayi, agatungurwa n'uburwayi kandi umubiri we wari mutaraga, agatungurwa no kurwara uburwayi kandi bukomeye, ku buryo no kujya kwa muganga abaganga bamwinuba, bamubona bati nguri yaraje. Rimwe na rimwe bakakubwira ati genda unywe imiti ubundi uhebere urwaje, ku buryo ugenda wunamishwa. Hari umuntu uhura n'ibibazo bikamwunamisha, kugenda yemye bikamunanira bitewe na situasiyo arimo. Hari umuntu uhura n'ikigeragezo kikamutera isoni zo guca ku bantu. Hari umuntu uhura n'ikigeragezo akumva nta mushyitsi ashaka iwe mu rugo. Hari umuntu uhura n'ikigeragezo
agafata telefone ye akayikuraho adashaka abamuhamagara. Hari umuntu uhura n'ikigeragezo akumva ntiyazongera gusengana n'abantu. Hari umuntu uhura n'ikigeragezo agasenga amasengesho y'uburyo bwose. Hari umuntu uhura n'ikigeragezo akagira ipfunwe ku bwacyo. Hari umuntu ubana n'ibintu bikomeye akabimaramo igihe akajya agira isoni z'ibigeragezo yicayemo. Nagira ngo nkubwire ngo Imana irunamura. Imana irunamura. Hari urugamba unyuramo rukakunamisha. Hari urugamba unyuramo ukumva wazajya ugenda wambaye fime. Hari urugamba unyuramo ukumva ntiwasohoka igipangu. Hari urugamba unyuramo ukumva ntiwajyaho abantu bari. Hari ahantu ugera ukumva ntukeneye invitation z'abagutumira. Hari ahantu ugera ukumva ukeneye kwifungirana mu cyumba uri wenyine. Nje kukubwira ngo bene nk'ibyo bimeze gutyo nibyo Imana ibasha gukora ndetse nibyo ibasha kurangiza. Nari nje kukubwira ngo Imana ijya yunamura umuntu akunamuka. Haleluya. Imana ishobora kukunamura ku buryo noneho uzajya utambuka ntugire ipfunwe ry'abantu. Imana ishobora kukunamura ku buryo utazagira isoni zo kujya mu birori. Imana yakunamura ku buryo utazagira ipfunwe ry'izina witwa. Imana irakunamura ku buryo abantu bose bifuza kwifotozanya nawe. Imana irakunamura ku buryo abashyitsi bazi wawe hakagendwa. Imana irakunamura ku buryo abantu benshi bifuza kukwitirirwa bakajya babyiganira ngo uriya ni mubyara wanjye, uriya ni murumuna wa mama, uriya gutya na gutya bakifuza kukwitirirwa. Narinje kukubwira ngo wiguma mu gahinda no mu mubabaro. Imana ifite ibintu byinshi ishobora kukunamuza. Hari umubyeyi witwa Hana yagize ikigeragezo gikomeye. Njya nibwira ngo Hana birashoboka ko atajyaga yifuza gusohoka mu nzu. N'igihe yasohokaga ngo yagiye mu rusengero gusenga n'umunwa biramunanira, ngo atangira kujya asenga ameze nk'umusinzi aca amarenga. Ngo ni nayo mpamvu rukana umutambyi ngo yamubonye aramwitegereza haramubwira ati wa mugore uzageza he gusindwa ihi gusinda ihira iryo sindwe ryawe, iryo sindwe ryawe uzarigeza hehe? Yabonaga yuko ameze nk'uwasinze akaza mu rusengero. Iyo hari igihura n'ikigerageza abantu bakabona uri umugore kandi uri umugabo. Hari igihura n'ikigerageza abantu bakagufata nk'umugabo kandi uri umugore. Hari igihe uhura n'ikigeragezo bakagufata nk'injiji itarize kandi ufite diplome ndetse mu rwego rwo hejuru. Hari igihe uhura n'ikigeragezo abantu bakavuga bakagusuzugura, bakagusuzugurana na diplome yawe, bakagusuzugurana n'icyubahiro cyawe, bakagusuzugurana na titre yawe, bakagusuzugurana n'icyuri cyo kubera ikigeragezo. Herukana aravuga ngo uzageza hehe n'iryo sindwe ryawe? Harangije ngo musubizanye ubugwaneza. Nimureke mbabwire, tujye tugerageza abatwanga n'abatuvuga, abaduharabika n'abasunika ibigeragezo. Imana ijye iduha imbaraga zo kubarenga. Burya ntago aribo batumye uba umushomeri, sibo bakwirukanishije ku kazi, ntago aribo batumye ugera iki gihe utabyaye, ntago aribo bahaye abana bawe kunywa urumogi, ntago aribo batumye abakobwa bawe babyarira mu rugo, sibo batumye utinda gushaka, ntago aribo bahagusenyeye urugo, ntago aribo batumye uba umukene, sibo batumye banki za kugutereza cyamunara, sibo baguteje kujya gufata amakredi. Tujye tubarenga twihangane. Umuntu aho ava akagera Imana ijye iduha kubarenga. Hana musubizanye ubugwaneza, haravuga ngo ntabwo umugaragu wawe nigeze sinda, ahubwo ni umubabaro wo mu mutima naje kubwira Uwiteka. Amusubiza ijambo ryiza, haramubwira ngo Uwiteka kumvire icyo wamusabye akiguhe. Imana ishimwe. Hana ngo yagiraga mukeba w'umukina ku mubyimba ngo yajyagaza akamwirataho kuko mukeba we Penina yarabyaraga. Ariko Hana nta nivamo yagiraga. Rero nimba ari ikigeragezo mu bigeragezo bikomeye bibaho, ikigeragezo cyo kutagira umwana kiraryana. Noneho rero waba ufite mukeba wawe ubyara, urumva ntabwo byari byoroshye, niwe wari uri kwibere. Nubwo umugabo we yamubwiraga ati ntacyo bitwaye nkurutira abana igihumbi, ntabwo yabyumvaga. Yaramujombaga buri munsi akamukina ku mubyimba Penina. Ariko ndashimira Imana igihe kimwe ngo Uwiteka yunamura Sara
amuha umwana w'umuhungu. Haleluya. Abarunamutse. Yarunamutse avuga amagambo akomeye, haravuga ngo wari ingumba byaye karindwi, mbese baza umwana umwe yarabonye. Avunjamo abana barindwi kubera umunezero n'ibyishimo. Hari igihe Imana iguha bitanu uri umukene cyane ukagira ngo iguhaye ibihumbi mirongo itanu. Kimwe nuko hari igihe Imana ishobora kuguha ibihumbi ijana ukagira ngo ubonye miliyoni. Biterwa n'ikibazo cy'umuntu. Umuntu agura ikiro cy'umuceri akishimba nk'uwegetse imifuka. Buri wese disi ishimwe rye abafite ahantu arikura. Ndashaka kubwira abababaye, ndashaka kubwira abari mu ntambara, ndashaka kubwira abari mu makuba, ndashaka kubwira abihebye, ndashaka kubwira abantu bakomeretse, ndashaka kubwira batewe n'ibyago bibatunguye, ndashaka kubabwira ngo umwami Yesu ari ku ngoma, yaratsinze ari ku ngoma, ndashaka kubabwira ngo Yesu ni muzima. Ndashaka kubabwira ko Yesu ari muzima, ndashaka kubabwira ko Imana yunamura. Imana irakunamura amarira agashira ntiwongere kumenya ko warize. Imana irumva, Imana irunamura ku buryo igukiza ubukene ukamera nk'umuntu utarigeze ukene. Igukiza inzara ukamera nk'umuntu utarigeze ugira gute usonza. Imana igukura mu bushomeri ukamera nk'umuntu utarigeze uba umushomeri. Imana igukiza uburwayi ukamera nk'umuntu utarigeze arwaragurika. Imana irunamura wongera uyigirira icyizere. Wiheranwa n'agahinda urimo, wiheranwa n'umubabaro, wiheranwa n'intambara, girira Imana icyizere kuko Imana irakunamura. Imana ngo yunamura Yobu. Muri Bibiliya havuga iki? Ngo imuha abakobwa ngo baruta aba yari afite, ngo muri icyo gihugu niwe wari ufite abakobwa beza kurusha abandi. Irangije kumwunamura ngo imwongerera n'imyaka yo kubaho. Nagira ngo mbabwire ngo Imana iyo igutabaye ikongerera n'imyaka yo kugira ngo ube mu butabazi bwayo. Imana iyo iguha ibiryo iguha imyaka yo kubirya, iyo iguhaye akazi iguha imyaka yo kugakora, iyo iguhaye umugore iguha imyaka yo kubana nawe, iyo iguhaye abana iguha imyaka yo kubarera. Imana igira neza. Uhereye nonaha ndifuza kugusengera. Ndashaka kugusengera ngira ngo ubwire umutima wawe ngo nutuze, Imana izakunamura. Bwira umutima wawe utuze, bwira umutima wawe uzane ibyiringiro, bwira umutima wawe wishime. Ndashaka kukubwira ngo ni wishime kubera ko Imana yacu irunamura. Imana irunamura. Imana irunamura mama, Imana irunamura papa. Imana irunamura, yunamura ifubye. Imana yunamura abatagira shinge na rugero. Imana yunamura abakene. Imana yunamura abanyabibazo. Hari abantu bagiye bunamurwa n'Uwiteka. Saduraka iminsi n'ibihe byamusesetse mu itanura. Ariko Imana irabunamura ibakura mu itanura. Daniyeli iminsi yamusesetse mu rwobo rw'intare. Hamaze kugambanirwa n'abanyeshyari babanaga ibwami. Baravuga batuye umugabo kwa ejo bundi akaba ari umunyagano. None tukaba turi kubona umwe ari kugenda agira ubutoni ku mwami. Ni gute twamukuraho? Ni gute twamuteranya n'umwami? Ngo baramuteranya rwose ngo bashyiraho itegeko ryo gucisha umwami umutwe ngo ariko ngo bamutegera ku mana ye. Ndashimira Imana, ntibakagutegere mu bagore, ntibazagutegere mu kabari, ntibazagutegere mu bugambanyi. Mana ishimwe cyane. Mureke dusenge. Mana ya Isaka na Yakobo, Mana y'ubutware n'ubushobozi, Mana y'imbaraga n'imbabazi, Imana yambaye icyubahiro no gukomera, ndagushimye kandi ndagusenza aka kanya. Ni wowe umaze kuvugana n'abantu bawe ngo uzabunamura. Ndasengera bunamye ku bw'ibyago n'amakuba. Ubunamure abari mu ntambara, ubunamure abanyabibazo, ubunamure ababuze uko bagira, ubunamure abari mu makuba, ubunamure Mana, unamura abagore n'abagabo, unamura abashomeri, unamura abashonje, unamure abari mu ntambara zitandukanye, abadafite umutekano mu bihugu bitandukanye, unamure abahuye n'ibyorezo, unamure ifubyi, unamura abatagira epfo na ruguru, unamura abantu bawe ubahe kwema, bazashima izina ryawe rikomeye. Ndagushimiye kubyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu. Amena. Imana nibaha umugisha rero, mukomeze mukore share kuri Kwizera Yesu TV, mukore subscribe, mukomeze mwandika wepfo kuri comment, mutange inama n'ibitekerezo. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Nimero zanjye za telefone ni 0785 352 688. Amena.